nabanye nawe ninde ntawe ninde wagira icyaguhisha ntawe ibyo nabonye ukora gi ibyo nabonye ukora gi komerwa mashi Uwiteka mana yanjye imirimo itangaza wakoze ni myinshi kandi ibyo utekereza ko tugirana nabyo ni byinshi ntihari uwagiranwa nawe nashaka kubyatura no kubirondora byose byaruta ubwinshi ibyo shoboye kubara wowe rugira umbere urutare rw'ubuturo aho nzabasha kujya nkungira iteka wategetse kunkiza kuko ari wowe gitare cyanjye n'igihome rwose kinkingira ni wowe njya nishingikirizaho uhereye mu ivuka ryanjye ni wowe wankuye mu nda ya mama nzajya gushima iminsi yose akanwa kanjye kazuzura ishimwe ryawe n'icyubahiro cyawe umunsi urinde wira mana ntunde kure mana yanjye tebe uko ntabare kugeza none ndacyavuga imirimo itangaza wakoze mana ntundeke kugeza igihe erivi z'ubusaza ntarabwira b'igihe kizaza ibyo amaboko yawe ntarabwira bazavuka bose gukomera kwawe muhanye nawe ninde nawe ninde wagira icyaguhisha nawe ibyo nabonye ukora yakubeye mana komerwa mashi Ibyo nabonye ukora mana birenze ubwenge bwanjye wagaruye tuyisenge uyubahisha mu baganga ubwo nabwirwaga ngo reka turokore umwana nyina nta kizira atanga nibutse gato amagambo watubwiye kera tukimara kubana kuturinze urupfu mu gihe cyo kubyara kandi kuzatanga ikimenyetso bigatangaza abaganga ntibitekerezaho nibuka ubuto bwanjye manika amaboko ndashima nibuka amaboko arwaye mfata ikaramu ndandika nibutse mama arwaye amarira y'ibishima aratemba mbonye ibikoreye sorange ngana Iyo ngo ndirimbe namamaze hose ibyo nabonye ukora mbiriza amagara zabimenye ntizitabare ko nari mu ishuri inyigisho watabara nyabyo cyagiha abaganga nabonaga bashobewe banyuranyuranamo biruka nk'imitima yahagaze nibutse ko bidashoboka ko wareka umuntu iteka mu nda y'isaha turi ibyaho n'urusobe ni wowe ubihishura ngo tumenye uko tubana uhanye nawe ninde ninde wagira icyaguhisha Ibyo nabonye ukora yakubeye mana komerwa mashi uratangaje mana nyuma ya felicitasiyo na congratulasiyo nakomeje kwakira mesaje zimbwira ngo ni mwonkwe kandi rwose nta mahwa nimusubireyo nanjye nareba tasiyo imana have iyi situasiyo nta mubabaro wakwadisiyonaho mashi warakoze nibwo nagiye nakumenya bro igisobanuro nyacyo cy'inshuti iboneka mu byago mana ndagushimiye abaganga bose bamukozeho bayobowe na mugaba ushimiye mesaje korzi na visite by'abamenyeye inkuru ushimiye impano ziza igikomangoma kazi cyacu Tiana Dori, fura yacu shimwa girukure tuyisenge dufatanye tuyishime dore yitwa ndiho niyitubeshejeho mu rukundo ruhoraho niyo twubakiyeho mwana wacu zayinambeho nayo ntabwo izakuvaho mu gihe cy'imbeho nawe uzayihungireho kuyimenya bikubeho ubwenge bukuzureho ubutunzi bukuzeho guhugura bikurangweho ushimwa bikugaragareho kumvira bakwigireho so na nyoko ibyo nibyo tukwatuyeho uhanye nawe ninde Ninde wagira icyaguhisha nawe ibyo nabonye ukora yakubeye mana komerwa mashi uhanye nawe ninde nawe ninde wagira icyaguhisha nawe ibyo nabonye ukora yakubeye mana komerwa mashi Comer gomashi, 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 comer gomash